Nshuti bakunzi ba isi nziza cyano, nanone turagarutse nk'uko nari nabibasezeranyije, ariko ntabwo nakwibagirwa kubabwira ko mbakunda abantu bakoze subscribe, abantu badukurikirana. Ni ukuri Imana ibahe umugisha cyane. Rero turagarutse nanone, ariko nabwo turi mu gikoni nk'uko nari nabibasezeranyije, ngiye kubigisha ukuntu bategura uturindazi mu rugo tworoshye cyane gutegura kandi turyoshye. Hanyuma rero ibi biri imbere yanyu murimo kubona baberekana ibikoresho. Hano hari igikoresho twateguriye kuza guponderamo igiporo cyacu cy'amandazi. Hano hari farini, nk'uko bisanzwe amandazi, amacapati dukoresha amafarini. Hanyuma tukaba dufite isukari, dufite hano kacapa mandazi cyangwa baking powder ikoreshwa mu mandazi. Hanyuma tukagira n'akandi bita vanilla sugar. Vanilla sugar ituma wa muhumuro w'amandazi tujya twumva, kugira ngo nyine amandazi atandukanye n'imigati cyangwa n'ibindi, aka niko bakoresha bakita vanilla sugar. Ikindi dufite ni amata, kuko ni amandazi yoroshye tworoshye two kwitegurira mu rugo, turyoshye cyane. Ari wowe ugiye kutwitegurira, atari kuvuga ngo nawe ugiye gucuruza, atari kuvuga ngo nawe ugiye kugira gute, byaba byiza ukoresheje amata. Hanyuma rero ni uko ntateguye amagi, ariko nayo ushobora kuyashyiramo uyafite, gusa utanayafite nabwo nta kintu biba bitwaye. Byose ni ukugira ngo gusa arusheho kuryoha. Hanyuma rero tujya gutangira. Hano turabanza dushyiramo amata, tuyavange n'isukari hamwe na vanilla sugar, tubanze tubivange neza. Tubanza dushyiramo amata muri cya gikoresho cyacu twateguye guponderamo. Ubu iki ngiki ni igikombe kimwe tugiye gukoresha. Uri gukora amandazi menshi, ubwo byasaba ko uri bukoresha amata menshi. Of course biterwa n'amandazi wateguye gukora. Ikindi turashyiramo isukari, ntabwo turi bushyiremo nyinshi kugira ngo bitaza kuba biryoshye cyane, kubera harimo amata, harimo iki, ndumva isukari turakeneye iyo ngiyo. Hanyuma ikindi turi bushyiremo ni ka kandi nababwiye ka vanilla sugar, nako haba harimo agasukari gake, ariko hakabamo na wa muhumuro tujya dusanga mu mandazi. Hanyuma rero ukabanza ukabivanga ibi ngibi, wamara ukabanza ukabikubita neza kugira ngo amata n'isukari bivange na ya vanilla. Kugira ngo ushyiremo ifarini, umuntu akaba yajya kurya akarindazi akumva ko arimo isukari live bitabanje kwivanga. Utabivanze neza wajya urya isukari, I mean amandazi, ukumva harimo isukari nyasukari nk'umwe kwihindura. Mwihanganire buri wese akuza, ariko nta kundi twabigenza. Gusa urabivanga neza ukabona ko nta sukari yasigaye mu munsi, bikaza kuba byivanze rwose.
byamaze kuvanga yize gutyo bitubona ko nta sukari yasigayemo hanyuma ukigiye gukurikiraho tugiye gushyiramo ifarini yacu ifarini rero nayo ugenda ushyiramo gake gake kugira ngo kuko turakora agapondo koroshye si ngombwa kugira ngo tuze kubanza gushyira ugenda ushyiramo agafarini gake noneho uko uponda igenda ikwereka iri bwongeremo cyangwa se n'ibirukira aho ngaho ukabanza ukavanga kuko kagomba kuba ari agapondo gafashemo urabona ko iyi ngiyi iracyoroshye reka twongeremo na gafarini hanyuma nuko twamaze gufatanye igipuri cyamaze gusa naho gifatamo gake noneho tugiye gushyiramo ka baking powder dushyiramo gakeya ko kuko ni ukugira ngo nyine akarindazi gasa n'agatumbamo gake turashyiramo gakeya hanyuma noneho ukavanga neza kugira ngo urabyibuke twashyizemo byose iyo ufite n'igi ushobora kurishyiramo ariko twebwe ntacyo twateguye ariko urifite nabyo urishyiramo nta kibazo ndabona ko acyoroshyemo reka nongeremo agafarini gake kugira ngo agapondo kacu kaze kuba gakomeyemo gake agafarini ugenda ugashyiramo ukurikije ukuntu urimo kubona igipondo gifata iyo ubona kicyoroshye cyane ugenda wongeramo gake iyo ubona kimaze gufata ukarekera aho ngaho kubera ko twebwe tutari bujye muri bya bintu byo kubanza kuyabumba n'intoki ngo tuyanike dukore iki ni ukuvuga ngo twebwe tureta dushyira mu mavuta nta bindi bintu byinshi kandi rwose tw'indazi tuba turyoshye pe katwongeremo agafarini gake nanone kugira ngo ke kuza kuba koroshye cyane aha rwose ushinga ubute ukagiponda kikanoga neza nk'uko nari naberetse kikagira nko ku rwego birasa n'ibikweduka ntabwo bishyira amazi yasukika ariko nta nubwo byaba imitsima cyane ni ukuvuga ngo ubona kimeze nk'aho gikweduka wowe urihangana ukagiponda rwose ukakinoza ukakinoza wongeramo agafarini gake wongeramo agafarini gake ukakinoza rwose kikagira nk'uko uru rwego nk'uko urimo kukibona kimeze kuko ntabwo usaba ibintu byinshi rwose ubona ko ntahangaha ntabwo bikirimo gufataho rero igisigaye tugiye gutangira guteka amandazi yacu tuyashyire mu mavuta tugiye gutangira guteka amandazi yacu tuyashyire mu mavuta rero ngiye gukoresha kino kiyiko kingana gutya ni ukuvuga ngo urumva n'ubundi ukoresha ukatisha ikintu ukurikije sayizi ushaka gukora niba ushaka gukora manini ushobora gukoresha rushe nini niba ushaka gukora dutoya ushobora gukoresha ikiyiko nk'iki mbese bitewe na sayizi wumva ushaka gukora nicyo kintu ukatisha ugiye gushyira mu mavuta hano hari utuvuta duke nashyize kuri aka gasahani ni utungutu tw'akamaro katwo
nukuza mchichiko kutia kujira ngo ya pati taza mfata kuchiko hanyuma wabari kwa zamo ubijisiga yetu jekutanya tuje tukata pati ya achu mmavuta wana kuna kubili mkufata ho tuje kutanjira tushire mmavuta kakamea mani abitukwe rekeneza mabibon ni ibintu byoroshye rwose wamaze gutegura pati yawe neza hasigaje ndukata ushyiramo mutuntu tworoshye cyane tworoshye pe ugenda iki kugikoza muri pati uvuta kugira ngo udafata ku kiyiko gutyo nyine gutyo ushyiramo ntabwo ari ngombwa gukora forme idasanzwe kubera ko nyine ubona ko ari utuntu turi simple kandi two mu rugo ngo kugira ngo uyihinge cyane ni uku nguku mu kanya gato rwose turaba turimo kurya amandazi yacu ntabwo bikomeye ni ukuvuga ngo wowe ushatse kwikorera utuntu twawe tworoshye turi simple uradukora kandi mu by'ukuri ni nabyo bihendutse nibyo bihendutse pe nibyo bihendutse kuko aka gashashi k'intuza k'ifarini ushobora gukoresha iminsi myinshi ukurikije kose abo ugaburira niba atari benshi urabona ko byoroshye rwose hanyuma ukawucunga iyo washyizemo mbere kugira ngo uyahindure ataza gushirira urabona ko ntabwo bigoranye tu yamaze gufata rwose uyahindura uyahindura ukahereka agashya ahita ahindura ibara iyo amandazi atangiye gushya ahindura ibara ukabibona atangiye kugenda ahindura ibara ubibona rwose ukarireka rigahindura ibara neza fone yayo ntabwo igize cyane ariko kubera ko hari utuntu turi simple two mu rugo si ngombwa gukora cya gipate gikomeye ngo ubanze uyabumbe uyakate ukore iki utu two tundazi twiza two mu rugo two gutegurira abana two gutegurira kuri breakfast cyangwa se na nimugoroba udakeneye gukora ibintu byinshi urabona ko yatangiye guhindura ibara ubu ngubu tugiye gutangira kwitegura ukaba wateguye ikintu uri buyaruriremo kandi wayarura biba byiza iyo uhereye ko uyapfundikira kugira ngo ataza guhita akomera cyane ugategura ahantu uri buyashyire
hafite isuku of course hanyuma wamara kuyarura ntabwo yareka arangaye uyapfundikiraho kugira ngo ataza kugagara wa mwuka w'ubushyuhe ubanze ugumemo yorohe ko murabizi ko amandazi yoroshye ari yaryoha ubu rero hageze dushaka kuyarura none ko yahiye nta kindi gisigaye rwose maze guhindura ibara yangaya ntago ahinduka cyane ngo ahinduke umutuku bisanzwe nk'uko mubizi kuko utungu turi twa turi turi simba two mu rugo mwabona ko nakoresheje amata nta bindi bintu bisanzwe nashyizemo kandi ubundi mu busanzwe ifarini ishya vuba ntabwo ari ikintu cyo guteka ngo umare umunota munini ngo ushaka ko bigagara bikaza guhinduka nk'amabuye ubu rero amandazi yacu yahiye murayabona kandi abantu tubereke neza rwose turaryoshye kubi hanyuma ukaba wateguye neza uri buyashyire nk'uko nari babwiye ugakoresha akantu kari buyunguremo amavuta neza urabona bitoroshye se biroroshye rwose tundazi two mu rugo tutagoranye nta ntambara kandi nibyo bihendutse ni ukuri nonese uragira ngo niba kano gapaki k'ifarini kagura icyatanu ukagura umugati buri munsi w'igihumbi kandi kano kantu ushobora kugakoresha icyumweru cyose amavuta urayakoresha ukayabika neza ukazongera ukayakoresha wumva nibyo bihendutse mu by'ukuri kandi akaba ari utuntu turi fureshi turyoshye murakoze cyane rero ngira ngo nubona ko amandazi yacu yarangiye mu by'ukuri ntabwo wenda forume cyangwa se ukuntu kameze biri aho ngaho bishamaje cyane ariko ntabwo twabyitayeho cyane ariko ubishatse na forume yako wayikora neza ukakabumba neza ukagashyira mu mavuta kabumbye neza umaze kudutegura rero ni utuntu tworoshye mbibutse ko amavuta ntabwo yareka ngo abire cyane kuko iyo ahiye cyane cyane ushyiramo amandazi agahita ababuka inyuma imbere ifarini itarashya ushyira amavuta rero atarashya cyane n'umuriro utari mwinshi hanyuma rero turinda zabona ko twavuyemo neza turaryoshye turoroshye ikintu ushobora kugategura kuri potaje cyangwa se n'imboga cyangwa se ikindi kintu murakoze cyane uramutse udukunze wadusheringa n'abandi cyangwa se ukaduha igitekerezo ikintu twakongeramo ikintu wabonye twaburagamo nta kibazo ni ikaze imana ibahe umugisha cyane turabakunda.